ni n'isoni ku mupira w'amaguru wo mu Rwanda, zikaba n'isoni ku ikipe nka APR FC ikomeye mu nguni zose, ikomeye ku bakinnyi, kuri staff technique, ikomeye mu buryo bw'imibereho, ariko idashobora gutsinda Gasogi hatajemo akaboko k'abasifuzi. Biratangaje, nicyo gitangaje. Niyo mpamvu rimwe na rimwe bigorana kuvuga ngo ese ko ikipe dukomeze tuyitege tuyizere izagera kure hashoboka nk'uko ibyifuza, idashobora gutsinda Gasogi itifashije Ibrahim na Saidi na bagenzi be. Ni umukino warangiye uko navuga wari wateguwe, abasifuzi bari bahawe briefing, ngira ngo byari ugufasha hari APR gutsinda Gasogi byibuze ibitego biri hejuru ya 4. Niko navuga ko mission nyine yabaye accomplished, cyangwa se ibyo bifuzaga byagezweho. Biteye isoni n'agahinda kubona umukino ugira shebuja Ibrahim yasifuye mu kibuga ku munsi w'ejo, akandamiza Gasogi, ayimenasa, intimidation, amakarita y'umuhondo menshi hakiri cyane. Abasifuzi bo ku mpande barimo Saidi mpuzamahanga yaramaze imyaka 4 igera kuri 5 adasifurira Gasogi United, yari yagarutse asubiramo ibyo yari yarakoze na mbere byo kwiba ku bushake ikipe ya Gasogi. Nk'uko maje kumva umunyamakuru Fisi wa Radio 1 TV 1 abivuga, ibyo rwose avuga bitandukanye n'ukuri, kuko abirebeye match ya nimugoroba yahuje Gasogi na APR bitandukanye kure cyane n'ibyo binavuga, kuko umukino rwose byagaragaraga ko ikipe ya APR yarushaga ikipe ya Gasogi, kuko hari n'abawurebaga bavuze ko ngo wajya ngo n'ikigo cy'amashuri cyakinyira ikipe y'ikiciro cya mbere. Rwose ibyo uyu mugabo avuga ni ibinyoma, ntaho buriye no kuri, ntaho bihuriye rwose, kuko ibitego byose ababyiboneye, nubwo nanga tutayibonye ngo tubibaye kuko tafite uburenganzira bwo kwibereka, ariko ibitego rwose ko byagiyemo neza ntaho bihuriye n'ibyo avuga. Rwose ikipe ya APR yarusha ikipe ya Gasogi, ndetse n'ibitego byari kuba bike bishobora kugera kwa 6 ku busa, kwa byabaye 4 ku busa. Rero ntabwo ari gitangaza, nubwo umugabo wumva avuga akagira ngo ikipe ya Gasogi bayibye. Gasogi nta muntu wayibye, Gasogi yarushijwe ku buryo n'ibitego 4 byagiyemo bwa APR irangaye. Ubundi byari kuba nka 6 ku busa, bike bishoboka, byari kuba 6 ku busa cyangwa se bikanarenga. Rero abanyamakuru mwabaza na polemique, kuko umunyamakuru Fisi Kabera Fisi asanzwe ari team manager w'ikipe ya Gasogi, akaba ari umunyamakuru wa Radio 1 TV 1. Ubu mu kiganiro avuze mu cyangwa gitondo gitwa Sports Update cya mu gitondo kizamo saa 11:45 kuri Radio 1. Nego ibyo bintu bitangaje, ariko igitangaje nuko byavuze byose atari ukurera ibinyoma, kuko n'ubufana no kuba yatsinzwe ibitego byinshi byarajya mu babaje cyane. Ariko ubone gukira byose ubwo APR yabarushije. APR yabatsinze ibitego 4, bigaragara rwose ko umukino ubona APR neza iri hejuru yabona no bahuriye ibarusha umupira cyane kure cyane. Umupira rero nyine riko bigenda, ari utsindwa ntuyemereye kumva ko inanga umusifuzi yakwibye. Nibavuga nka APR ari byo baravuga ngo abasifuzi bateguye, nka APR bateguye, nakubwo byose ni kimwe na APR yabikoze. Ariko rwose abantu barebye umukino, birebeye umupira, barebye match, baremeza neza ko ikipe ya Gasogi yarushijwe, ko Gasogi mu byo yakinaga wagira ngo ni ikipe ya primaire cyangwa se ngo rero wenda da y'ikigo cy'ishuri yajya gukina n'ikipe y'igiciro cya mbere. Ngana nayo imagine, kuko APR nayo nabwo wa mugani byo yavuze by'ukuri, nuko APR nayo nta kimaze, nta kishoboye gukora mu mukino wa Afrika naho yagira, kuko ikipe ya APR ubundi ibitego bikere gutsinda ikipe ya Gasogi byari kuba ibitego 6 cyangwa 8 ku busa. Bose urwego rwa rutandukanye. Ahubwo muri umukino byatwetse iki? Byatwetse ko ikipe ya APR gishaka gutsinda ibitego byinshi yabibona, abakinnyi bakareka kwirara, bakareka kwigira ibitangaza no kwikira no muri make bakareka kwirara. Ibitego babibona, kuko wari bakina ugasanga ntacyo bakina, baratsinda bigoye, baratsindwa bagarandatsindwa, ubona ko bafite ukuntu ibintu byo kwirara bukomeye cyane. Ariko igihe babishatse kandi n'ibitego bakabibona, ugomba ko rero icyo basabwa no gufata imikino yose kimwe, niba gakipe karusha nkuko afandi kabare n'umbara bw'ikipe ya APR bavuga ngo niba murusha ikipe muyitsinde ibitego byinshi cyane, muyereke koko ko muyirusha, ko mutari ku rwego rumwe nayo. Nibyo bya Gasogi rero, ko murusha Gasogi muyitsinde ibitego byinshi, nibyo bine ntago bihagije. Muyitsinde 8, muyitsinde 10, ibora neza ku rwego rwayo rutandukanye n'urwego rwanyu. Aho Gasogi cyerekana nuko Gasogi mu mukino ubanza Gasogi yarushaga APR, ubona ko ijya yakaniye match, bamwe bakayibaza ngo Kenisi umukino yakaniye gushaka gutsinda, garawutsinda koko umukino wabonaga ko Kenisi yawukaniye. Ariko rero n'ibyo ikipe ya APR yaraje yanegirije igahura na Gasogi yakaniye, kandi iyo wanegerejwe n'umuswa wakaniye n'uri kugutsindira gutsinda. Ariko ubundi Gasogi na APR ntabwo biri ku rwego rumwe rwose, byaba mu mafaranga, byaba mu bakinnyi, byaba mu mitoreze, byaba mu mikinire,
APR irusha Gasogi kure cyane. Rero no mu kibuga nibyo yerekanye kuko APR yaraje ishaka gutsinda icyo gitego kimwe natsinzwe mu mukino ubanza ishaka kukigombora bigeraho, ariko ubundi APR irusha Gasogi rwose kuko tubutse ko mu mukino wa shampiyona yakinwe APR umukino ubanza yatsinze Gasogi 2-0, umukino wari uturitsinda Gasogi 3-0, none mu gikombe cy'amahoro umukino ubanza Gasogi yatsinze APR igitego 1-0, none muri roturu APR batsinze ibitego 4-0. Murumva ko mu mikino ine imaze kubahuza muri iyi sezo APR itsinze ibitego 9-1.